Uwiringiye Imana Theo cyangwa se Theo bose babireba, umuhanzi wamamaye mu ndirimbo yitwa Ibigeragezo, Ikizurubwa n'izindi zitandukanye. Uyu mugabo ngo ari mu bihe bikomeye cyane ku buryo biganisha ku iherezo rye. Ese ni ukubera iki Theo bose babireba bavuga ko ubuzima bwe buri mu marembera? Uyu mugabo uririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana mu Rwanda, ufite izina rikomeye cyane mu karere k'ibiyaga bigari muri Afurika nzima ndetse n'ibwota amasimbi, ngo aherutse kugaragaza ibimenyetso byerekana ko ari hafi gutaha, ngo abegereye hafi ye ngo ni umuntu uhora asaba Imana imbabazi, ikigaragaza ko ashaka kugira ngo apfe ari umwere. Njye namwandikiye ndamuhamagara, ariko ntabwo ibi byo nabimubwiye, ariko njye nabonye agiye gupfa. Theo bose babireba agiye gupfa. Ibi bintu ntabwo nabimubwiye, ariko rwose agiye gupfa. Oya. Witwa n'iki se? Ntabwo ari Imana yabimbwiye, ariko nasesenguye nk'umuntu umaze igihe mu by'umwuka mbikurikirana, ndeba ukuntu umuntu yatura, ndeba ukuntu umuntu yaturi bagombye guhata uba mu rusengero, bakomeza bahamagara bati nyamuna ngwino, ukabona Theo bose babireba we yishyize ku ntebe ya penetensiya agasaba imbabazi avuga ibintu bikomeye, nabirebye mbona nta gihe ashigaje ku isi. Ahubwo abantu bamwingingire ku Mana yitahira amahoro, kuko ari gusezera. Rega twagiye tubana n'abantu bakuru ukumva umuntu ari kuraga, nawe nta bindi bintu arimo ari kuraga, ari kugira ngo aze ku isi ibintu asize umwuka mwiza. Babishingira kuki bavuga ko Theo bose babireba ari hafi gupfa? Ntawamenya umunsi, isaha ndetse n'igihe, kandi urupfu buri muntu wese ni umukandida warwo. Theo bose babireba mu buzima bwe bwite. Aherutse kuvuga umubare w'abana afite, anavuga ikintu gisigaye kimutesha umutwe, ariko nacyo ngo amaze kugikiruka abifashijwemo n'umugore we. Uyu muhanzi w'ikirangirire mu ndirimbo zo guhimbaza Imana Theo bose babireba avuga ko ashimira Imana byinshi cyane imaze kumugezaho muri iyi minsi, kubera ko ibibazo bimwe na bimwe yari afite byagiye bikemuka. Muri ibyo bibazo yari afite harimo kuba yari yaraciwe n'itorero ADPR asengeramo, ariko akaba yarasabye imbabazi akazihabwa. Theo bose babireba avuga ko guhabwa imbabazi byatumye umurimo we wo kuramya no guhimbaza Imana utera imbere cyane, kubera ko kuri ubu kuva yababarirwa nubwo yatinze guhabwa imbabazi, ariko asigaye azenguruka insengero zitandukanye akora ibitaramo kuva mu ntangiriro z'icyumweru kugeza mu mpera zacyo, ku buryo hari nubwo icyumweru gishira ataruhutse. Agahamya ko ubuhanzi ari akazi kamutunze n'umuryango we. Avuga ku muryango Theo bose babireba avuga ko afite abana barindwi mu rugo iwe, akagira abandi bana hanze yabyaye, mu buryo yita ko yakoze amakosa akisubiraho. Avuga ko ari umugambi w'Imana, bose hamwe ni abana 11. Icyakora muri abo bana hakaba hari abo atakitaho kubera ko ba nyina babajyanye hanze, hakaba hari abandi bana ba nyina babwiye Theo bose babireba ko agomba kutigora kubera ko afite benshi yitaho. Nshaka kubabwira ibintu mutigeze mwumvisha amatwi, kandi nkabivuga ntajya ku igaburo, naririmba muri iryo torero, ndetse hari n'andi matorero yahise afata uwo mwanzuro arampagarika, ntabwo nabavuga. Hari n'aho najyaga abandi bashumba bakabyanga bati uwo nguwo ADPR yaramuhagaritse ntabwo dushobora gukorana, nyine mpinduka ikibazo. Ariko nari nahindutse ikibazo mbifitemo uruhare, nari nahindutse ikibazo ari njye nyirabayazana w'ikibazo. Nimba nari nahagarikiwe ko nanyoye ibisindisha, erega byari ibisindisha. Impamvu nkunda kuvuga ibisindisha, abantu benshi bakunda kwitwaza inzoga, ariko ubundi ibisindisha ni ibintu byinshi, kandi n'inzoga zigiramo. Iyo uvuze inzoga uvuze iyihe?
habaho inzoga rwa bitoki, habaho inzoga z'ama whisky, habaho inzoga ari inzoga hari z'amafuro, inzoga n'amoko menshi. Njye rero mbyita ibisindisha kuko ni ibisindisha. Ikindi cyavugwaga cyari iki, cyari ubusambanyi. Ariko se ko nababwiye ngo nibyo narabikoze, maza nemera ngo barabana nabyahe. Kubera yuko ndetse hari n'abakobwa cyangwa abagore bari baraje kubivuga kundega, ndetse naranabashimiye abo bantu babivuze kuko bamaze ubwoba. Ubundi iyo babivuga hakiri kare wenda sinari no gutinda muri ibyo bintu, ariko kutabivuga kwabo nanjye kutabivuga kwanjye tukaguma gukwepa gukwepa, navuga ngo gukwepa abantu n'Imana, usibye ko Imana tutayikwepye wenda yari yaratwiwe. Byageze aho birasandara, hanyuma mboneraho nanjye ndaza ndabyemeye. Ariko se kandi mubaze wowe uzi ko nabyemeye, nawe wabyumvishe. Benshi nta nubwo byabanejeje, n'uyu munsi ndacyabona mesaje zinyereka ko hari abantu bataguwe neza ku bw'icyo. Ariko nagira ngo mubwire ngo mwe ntimwaguwe nabi kundusha, njye naguwe nabi kubarusha, ahubwo ngira kwihangana navuga ngo nabwo ndabarusha, kuko mwe ntabwo byari bibariho. Umunyarwanda yaravuze ngo agahwa kari ku wundi karahandurika. Iyo mvuze ngo nabyaye abana, icyo cyitwa icyaha cy'ubusambanyi. Ubundi uzi ngo byatangiye ryari? Iyo umuntu aje akavuga ngo njye nawe twarabyaranye, akaza akavuga ngo yarampemukiye, akaza akavuga ngo ntamfasha kurera, hari inyuma y'ibyo yavuze harimo urugendo mwese mutagenze rwagendaga jyewe, kuko ari jyewe ari nyir'umupfu, ni jyewe wateruraga hano. Hari ibintu burya mutamenye. Niba umuntu aje kuri YouTube akavuga ngo afite umwana w'imyaka itandatu, uzi ko jyewe nikoreye umutwaro kuva inda yatangira kumara icyumweru, atangira kurwana no kubihisha ngo bitamenyekana. Mbere uzi ko niba naje ngavuga ngo nanyoye inzoga, bakubwira se ko nazinyoye, navuze se ko nazinyoyeho rimwe kabiri, se nigeze se mvuga ngo nasindiye aha n'aha bigenda gutya? Ibyo bintu nibyo nshaka rero kubabwira, hanyuma ibyo bintu bikava inyuma. Ndashimira umuntu umwe wanditse komenti aravuga ngo Teo, ngo rwose ngo ntacyo utavuze, ngo ntacyo utavuze, ngo nushaka uzabyihorere. Nagira ngo mubwire ngo ahubwo ntacyo navuze. Navuze iki se? Mutega amatwi mumenye amakuru. Ageze ku muntu wamuteshaga umutwe, Theo Bosebabireba yavuze ko yibaza impamvu hari umugore ukomeza kugenda avuga ko ari we wamwangirije ubuzima, kandi uwo mugore atwite inda ya gatatu nyuma y'umwana babyaranye. Ati umuntu avuge ngo ubuzima bwe bwarangiritse kubera njye, atwite inda ya gatatu nyuma y'umwana wanjye w'imfura yatewe n'abandi bagabo, uwo muntu koko aba ari njye cyangwa nawe ubwe ashobora kuba atekereza ukundi kuntu? Theo Bosebabireba yakomeje avuga ko atumva uburyo umuntu ashobora gutekereza gutyo, ndetse yewe akaba yarasabwe n'umugore ko ntacyo amufasha, ariko akumva uwo mugore yagiye kumusabisha, akaba abona biteye ikibazo. Gusa ashimira Imana ko umugore we babana amufasha muri ibyo bibazo byose, aho amwita Imana y'i Rwanda. Theo Bosebabireba yagiye avugwaho ubusinzi bukabije ndetse no gutera abagore batandukanye inda, aho byageze acibwa n'itorero rya ADPR asengeramo. Gusa igihe cyaje kugera asaba imbabazi aranazihabwa. Kuri ubu akaba avuga ko ahagaze ku murongo mwiza cyane. Akomeza kandi arwanya abafite ibitekerezo ko mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana nta mafaranga abamo, ibyo bigatuma bikumira abashaka gukora uwo murimo bacika intege. Ariko ngo siko bimeze, muri uwo muziki habamo amafaranga ndetse atari make. Theo Bosebabireba aherutse guteguza abantu ko agiye kuvuga ibintu byose akabishyira hanze, harimo abapasiteri b'abanywi karahabutaka. Hari aho yigeze gutangaza ko hari umupasiteri runaka wigeze kumutumira ngo ajye kuririmba baganire bisanzwe, amwakiza icupa rya konyage. Ngo inzoga ziba zivuze ubuhuha mu bapasiteri. Hari byinshi cyane Theo Bosebabireba agiye kuzashyira hanze. Ese niyo mpamvu bavuga ko ari hafi gupfa?
reka tubihanga maso. Turabashimiye cyane mwese abo tubanye muri iki kiganiro, reka tubararikira ibindi biganiro mu masaha yacu ari imbere. Mukomeze mugubwe neza, turabakunda cyane.